Yego twongeye kubaha ikaze. Nge uri kuri mikro ndi Kega, hanyuma ndi kumwe na mugenzi wanje hano Rutebuka. Twongeye kubaha ikaze mwe mwese mudukurikirana muri ahatandukanye, muzi kuri tunabashimira kuba mudukurikirana buri munsi kandi natwe ico tukora akaba ari mwe dukorera. Rero uyu munsi dufite abatumirwa benda kutuganirira. Reka tubakire batwibwire hanyuma tubone kuja mu kiganiro tuziranye noneho tunari kumwe neza. Murakoze cyane, nitwa Pasteur Cadaeu tu Kigali, umupasteur muri Fosque. Umupasteur muri Fosque. Murakoze cyane. Wahawe ikaze. Ego. Twakira umuvandimwe nawe. Murakoze cyane. Amazina nitwa Nsengiyumva Habyarimana Jonas. Tuye I Kigali. Jewe nsengera mu itorero rya Seripare. Ikorera I Kigali Kanombe. Yego. Tubahaye ikaze cyane. Yego, muri bavandimwe muri Kristo Yesu badukurikira nanone nabo turabakiriye. Hanyuma reka tuganire dutya. Ni byinshi twaganira muri no rugendo rwo kuja mu ijuru. Ariko nanone reka tugire ico dukozeho kugira ngo tugisangize n'abadukurikira. Reka uyu munsi tuganire ku kiyumbe muri abayumbe b'imyaka myinshi cyane. Pasteri nubanza ari wewe video ya mbere natangiye kureba ya Faraho Mutumbaye mu musimbuka iri ahubwo narabyarantangaje ejo bundi mbonye kuri ya gusimba kongeye kugaruka. Ndavuga ngo ibyisi nyine ni muzunguko nkuko babivuze. Muri abayumbe b'igihe kirekire kandi ndetse mufite amakuru menshi ku kiyumbe. Ariko rekuye munsi duse nabita gusa kuri yo department y'ikiyumbe abantu bagikoze igihe kirekire mukaba bashumba. Tube nk'abinjira kuri iyo chapter yo nyine. Ikiyumbe ni iki? Ikiyumbe caje gute? Reka duhera aho ngaho. Murakoze cyane. Twihuse. Ikiyumbe ni ijambo riva mu Giswahili. Ivuga ubutumwa. Kuvuga ngo ni ujumbe. None kubera ko ruguru muri Congo abantu batwaraga ubutumwa ivuga butumwa bakabishira mu Giswahili ariko kandi mu rurimi nyine rw'ikinyamurenge. Giswahili kiri mu kinyamurenge kivuga ngo kiyumbi abayumbi. Yego. Ariko mu ijambo riva mu Giswahili bivuga abantu bafite ubutumwa. Iyo abantu bafite ubutumwa bitwa abayumbe. Na abantu bafite ujumbe batwaye ahantu runaka. Mu Giswahili cy'ikinyamurenge bakabyita kiyumbe. Niho kiyumbe kiba ibyo niko bisobanura. Yego. Yego. Cyaba cyaratangiye giheke. Kiyumbe cyatangiye kera. Kera muri Bibiliya. Muri Bibiliya niho dusanga ikiyumbe cya mbere. Nabaha verse biblique hano mu ijambo na hano mu ari ijambo hano rizakozwe n'intumwa ibice bibiri. Niho bivuga ngo umunsi wa Pentecoste usohoye. Bose bari hamwe bahuje umutima. Nibwo message isezerano bari bategereje kuko Kristo agiye kuja mu ijuru. Yarababwiye ngo ndagiye ariko nzoboherereza umufasha. Uwo mufasha ntuzabafasha mu kazi mugiye gukora. Ntuzobaha ibyo nababwiye azabaha n'ibindi ntababwiye noneho mutware ubwo butumwa. Ubwo butumwa nibwo basohotse bagenda ku isi yose bagenda bavuga ubutumwa. Niho tubona ikiyumbe cya mbere dukomora mu ijambo ry'Imana. Ni intumwa. Intumwa ni ukuvuga nyine bwa butumwa cya kiyumbe mu kirimi cyacu tuvuga noneho niho bihera. Ego. Reka umuvandimwe nawe dufashe noneho ukuye kino kiri mu byakozwe n'intumwa mu kinyamurenge noneho kugira ngo tugikure mu Giswahili tugishyire mu Giswahili cy'ikinyamurenge cyitwa ikiyumbe icyo cyaba caraje giheke.
murakoze cyane. Ikiyumbe cyaje kera mu Kinyamurenge. Iyo dukurikiranye amateka twebwe turi bato cyane. Ariko cyaje kera sinamenye umwaka neza ariko ni hagati ya za ni muri za 60 aho ngaho kuko nico gihe hatangiye kuza ubusuke bwinshi cyane ndetse na mbere yaho muri za 50 yo ngiye noneho bantu bamaze kwakira ubusuke haza guhagurukamo imana imanura impano mu bantu bayo niwe hagurutsemo bariya basaza bagiye bakira impano z'ubuhanuzi zitandukanye ibo mu gihe cyabo amateka nje nagiye nkurikirana kuko n'umubyeyi wanje yababayemo n'ubu ngubu aracabibamo umubyeyi wanje kugira ngo badukurikire baze kumenya uwo ari we umubyeyi wanje yitwa Saruhembe yego abantu benshi ngira ngo baramuse iwari no mu bantu ba afite ikimenyetso cyo kutogosha kuko aheruka kogosha umusatsi wiwe muri za muri 70 ubu ni ukuvuga ngo kuva muri 70 kugeza uyu munsi nta cumba kiramuca ku mutwe noneho rero iwe arukunda tubwira nk'uko hari igihe babanje kwiyita abinjiriste nyine bagendaga bakoresha cya giswahili kuko refera pasiteri yabivuze ariko izina ry'ikiyumbe nyaco ryazanywe n'abariya bakuru bacu cyangwa se ababyeyi bacu barimo ba muzeserende na ba rugina bariya bose nibo bajemo izina ry'ikiyumbe nibo bazanye izina ry'ikiyumbe nyaryo ryo sina bahindura iyo mfuko ariko nyuma yagwa muri abo basaza mvuze mbere barimo na ba musehe izina ry'ikiyumbe ngira ngo tujyakoreshwa byaje gukoreshwa n'aba babyeyi bacu tuvuze abo gabo mpamvuga ni kabasogukuru biriya mu mwuka biriya mu kiyumbi noneho biza n'ubundi ari ijambo ryo mu giswahili n'ubundi rivuga ko n'abantu imana yacishagamo amakuru murabizi by'ukuri kiriya gihugu cy'iwacu wenda reka mvuge gutyo ahanini cyagiye cubakwa n'abayumbi cyagiye cubakwa n'abakozi b'imana ikababwira ngo nimuhaguruke ku rugero wenda habaye hagiye kuba intambara muhaguruke ikabacishamo amakuru mugende ahantu runaka muje gukora gahunda sinise mugende mubwira abaturage bitware neza kuri iki niki ni ukuvuga ngo ni muri ubwo buryo bakoreshaga iryo zina ry'abayumbe zari intumwa ariko ntabwo ari nabita wenda ko bari intumwa cyane mu buryo bw'ijambo ariko uburyo babikoze bari nk'abantu bakoraga bajanaga bakoreshwaga za gahunda runaka z'umwuka akaba ariyo mpamvu babyita ngo ni abayumbe bafite mesaje runaka barimo bajana y'Imana murakoze hanyuma rero hari pasta kado ataraba pasta akiri umuyumbe hariya hirya na bandamayize na bakaregeya mugenzi wanje ari kumbwira hano ngo n'ubundi aracara umuyumbe yego ariko nanone kiriya gihe yakoranye ikiyumbe n'abariya bose twari tuvuye kuvuga ndetse n'abandi benshi n'uyu munsi ari gukorana n'abandi bayumbe niba bamwe muri mwe niba twobita twovuga ko mwaritsa yarinze nta wamenya ariko kubera wenda hari kugenda mu jahatandukanye bigatuma abantu batandukana muri ubwo buryo ariko hari abayumbe bakoranye nabo kuva kera n'abandi uri gukorana nabo kuri uno munsi ni irihe tandukaniro rihari abayumbe ba kera urakoze cyane ndahera ku bayumbe ba se wa Jonas abase abo yarise basogokura mu kiyumbe bari abayumbe ba kera aho batandukaniye n'abayumbe dufite uyu munsi ni ibintu ni ikintu kimwe abayumbe ba kera barasengaga uko wumva avuze ati papa we
aherutse kogosha umusatsi muri 70. Ni ukuvuga ngo biyeguriye Imana baragenda Imana ikavugana nabo nk'uko turimo kuvugana ikababwira amakuru yose umuntu yobwira uwundi bimwe wumva uko kumva ntibishoboka ariko kubera ko ingene bari barayihaye bigatuma ibabohokera bagirana na ubusabane ikintu gitandukanyije abayumbe bari abasaza n'abayumbe b'urubyiruko b'uyu munsi batandukanijwe ku kintu kimwe n'ugusenga n'uguha Imana umwanya naho bitandukaniye sinzi ko ushaka kubisubiza ya ariko nanone mu kiyumbe cya kera hari ukuntu bakoraga ibintu nyine mu buryo butandukanye nanone kuko nk'uko waruvuye kuvuga bimwe muri byo ariko nanone hari ugasanga hari itandukaniro rinini turashaka ngo ubyimbe neza utubwire ngo ibyo ari byo byose ikiyumbe kiriya kiyumbe cya kera cyashingiraga ku bintu runaka fact runaka ni bitandukanye nanone kiriya gihe twari tutarabona umuntu usirimba wenda hari ngo aryame kuri altari ariko kuri none biragaragara niye mpamvu nyamukuru cyane bitera urakoze cyane nubwo muri zo wazivuze muzukuri kawenda mbivuge mu buryo bwimbitse ubundi iyo umuntu yizeye Imana hari abantu bizera bagahabwa ico bisaba yumbe bagahabwa nyine kuba bavuga butumwa iyo ni impano yo kuvuga ubutumwa kuko twaje twe kuturaba yumbe turabavuga butumwa noneho ikintu bo bakoraga ibimenyetso bigaragaza ko bari kumwe n'Imana abayumbe bo hambere bagaza batarama ugasanga umuntu ahagaze mu muriro umuriro waka nk'uko ntibageraga bene amatara mu muriro jewe nigeze kubona umukobwa umwe dutarama kukabara yari ishangazi mu muryango aratutaramye amatora ikara ry'umuriro ryaka mu rubunga arandika amandiko ararangiza haba no kugira ngo ashishuke ikintu gusa cyamugaragayeho ni amakara gusa benda nyine kubera ko yakoze amakara uyu munsi wa none abayumbe bacu dufite nta n'umwe ukora ku makara donke hari ibimenyetso bikomeye byagaragaza ko koko hari diferanse y'abayumbe b'icyo gihe n'abayumbe b'uyu munsi abayumbe b'icyo gihe barangwaga n'ibimenyetso n'ibitangaza ako kandu cyane barangwaga n'ibimenyetso n'ibitangaza abayumbe b'uyu munsi ni umuziki hari abasirimba rwose abantu bagatera urusaku bakavuga ngo ariko nk'abariya ukabona baderanjije amateraniro ugasanga umwe asimbiye ku wundi ahetse uwundi ukabona byabaye ibintu byo gukina kandi ahantu ho gukinira noneho wareba aba bitwa abayumbe b'uyu munsi bitwa bariya ntasoma bibiliya ntagira umwanya wo kwiherera nta mafungo bagira mu by'ukuri ni umudiho wa sente icyo gihe abayumbe b'uyu munsi barabura ikintu kimwe ibimenyetso n'ibitangaza ntibibagaragaraho ariko abayumbe baruguru pasiteri muyoboke yaratubwiye ati ubushize twigisha yaratubwiye ngo agasanga umukecuru atagira senta atagira n'ingoma muwiwe agafata urukwe akaririmba ko muri okova akaza kubita ku nkingi akuzuzwa akarara avugana n'Imana naho twebwe dufite sente n'abacuranzi bose bazi ni ukuguruka gusa tugataha twagize ibihimbo birumvikana ko hari ikintu kinini gikomeye cyakoreshwaga bariya bayumbe twebwe twirengagije ni ugusenga
Now, iyo umuyumba asenze agira ubwenge avuga ijambo rigire abantu mu maro asengera umuntu nka kwa kundi umuvandimwe mwatubwiye impano ye nta icuruza abandi abayumbe b'uyu munsi afite impano arayicuruza ti wo mubona urumukene benshi sindi tuvuze ko ari bose ariko benshi yabaye ubucuruza abayumbe bo hambere bafite ukuntu bari bafite indangagaciro iyo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana ikintu cyose akoze kikabera iteranira umugisha abayumbe b'uyu munsi bano bana batoya abahungu nabandi baguye nyine baraho bamwe bakera babibayamwe ari kuba baba expired bararekuye tibagisenga nariko mbwira umuntu twazindukanye mu gitondo gusenga namubwira ati umwuka w'Imana umeze nta experience bigira ingo kurya buriya niho uvuga ngo ubwo ngugize ukwezi wawe urya ngugiye kugira iminsi itatu utarya ngo uziyaranja ngo ngure oya iyo utariye iyo ubikomeje urapfa umwuka w'ikanisa niko iyo udafite umwuka w'Imana nta kigukoresha ngo kikize imitima y'abantu imbundi irasa ngo ibwo yarashe cyane ngo nubwo idafite amasasu ngo yo kwiyaranja ikarasa umuntu irarasa umuntu ngubwo yagiyemo amasasu menshi nimba idafite amasasu ntirasa niko umuntu uri imbere y'abantu nimba adafite umwuka w'imana ntacyo afasha abakristo ntaranje mirimo niko bintu bimeze ntaranje mirimo aba bayumbe rero badasenga ngo biyaranje ngo bagerageze ntaranjemo umwuka w'imana nadasenga ngasoma ijambo nta kintu na kimwe azaha abakristo ni ngombwa ngo binshire kwisoko iyo soko niki ni igicaniro umwuka w'imana bahe icyo baha abantu naho rwose tugenda dutandukanira murakoze cyane reka umuvandimwe dufashe dukore ku banyempana nabo kera abayumbe ba kera bazanaga ihumure mu bantu bakavuga ati muhumure mu gihe ducitse intege bagahuza imiryango ariko abakino gihe nabakubwira ko mukuru wawe ari uhaye ukuroga akakubwira kudasezera umubyeyi bakamubwira ngo nabwire umubyeyi ko yashimanye ngo ubwo bukwe ntibuzaba none habakinoge basa nabateye ubwo ba societe baradutanya aho kuduhuza nk'abakera turasaba kumvandimwe aduha kubitekerezo nuko abona naho ubona bifira itandukaniro ry'abanyempano bejo hashize nabo dufite kuri none mbere yuko dukora mu buryo bacuruza impano murakoze cyane je ukintu cya mbere bibonaho nuko tekereza ko wenda icya mbere nuko abayumbe bubu nyine ari abanyabwoba mbese cyangwa se nabyita ko ni abanyantege nke hari ijambo ushobora kubwira umuntu hari ukuntu umuntu ashobora kwerekwa yego none yamara kwerekwa ijambo ariko ntagira imbaraga zo kurisengera kuko kwerekwa ni kimwe n'imbaraga zo gusenga ni ikindi reka mvuge rino jambo hari umunsi umwe umwuka yambwiye ngo se kubera iki muza mwita ngo mwagiye gusenga ngera abantu hanyuma mukaba konsirite gusa ariko ampeza urugero arambwira ngo se umugwayi agiye kwa muganga ngo yamara kugera kwa muganga akipimisha kamucisha rwose bamukorera exami zose zisabwa habanyuma bamara kumupima bakabona n'indwara ndetse bakamenya ngo agwaye indwara n'iyi ariko hanyuma ntibamwandikira imiti baba bamumariye ndetse uwo mugwayi ntiyopfa agapfa kandi babonye indwara tiyopfa rwose rero namwe igihe mwerekwa abantu ukaba wowe mwerekwa hari igihe nshobora kukwerekwa wenda imana ikambwira tufite ikibazo niki nkakubwira nyine nkaguhahamura nkaguta muri icyo kibazo ati urapfuye neza n'utareba neza wowe turiho noneho rero ariko nkagusigaho singusenge kandi imana ndahamya neza imana yabasha gushurira kumpishurira runaka
iba yamungabije iba yampaye niyo opportunity yo kumusengera kugira ngo kibazo kirangire iryo ni ikosa rimwe rero abayumbe bagira je mbyita kuko ari integenke ni ukuvuga ngo hari umuntu azasigara n'impano ariko imbaraga zaramushizeho akaba yo kwerekwa ariko yaje guhangana n'icyo kibazo yereswe kuko ntambaraga gifite zo guhangana n'icyo kibazo akagusiga uhantu icyo ni kibazo rero gituma ni kibazo kimwe cy'intege yego shidegeke ikindi kandi igituma navuze kuko umwuka hantu hari umwuka w'Imana nti haba amacakubiri yego ahantu hari umwuka w'Imana haba hari ubumwe haba n'irya jambo twarimo tuvuga kuko impano zose Imana yaduhaye yaduhaye impano zo kubakana ntabwo ari impano zo gusenyana kandi umwuka w'Imana aho umwuka w'Imana uri nta mwuka w'Imana ugira ubwoba aho umwuka w'Imana uri nta bwoba buhaba ahubwo habaho umudendezo ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana abantu basigaye ari ibikatsi agasigarana ya mpano ariko idafite zambaraga cyangwa se ya mavuta yo gukoresha ya mpano noneho byarangiza nico kintu naringiye naje kuvuga uko kuri bariya babyeyi bacu cyo baturushaga icambere bagiraga discipline niba ari ugusenga yavuze niba ari iby'umweru bibiri kutabikora byari nk'icaha ikindi kandi bagiraga ibanga yes ibi tukora twebwe ntibabikoraga ibi dukora nkakubwira ngo ngahamagara umuntu nkuri ati dore ufite iki kibazo niki mu materaniro ibo ntibabikoraga nimba kubonye ikibazo yaragendaga akakikubwira byaba ngombwa agafata ibyo yereswe byose no kuba Kristo kubera yuko umutwe w'itorero n'ubundi Imana yashizeho hariya ku rugero n'itorero icerekezo cyose cy'itorero ni apotre hariya nuvuga ngo ubundi muntu wese werekwa kuko impano zose ziba hano ni zuba ku murimo w'Imana je nkwiye kugenda nkaca kuri apotre nkamubwira ati bwo twarimo dusenga Imana yambwiye gucya na gucya iwe kuko afite ubundi bwenge Imana yamuhaye bwo kuyobora uno mukumbi Imana yamuhaye iwe azamenya ngo aya magambo ndayavuga aya ngaya sinyavuga ico nasorezaho rero kiriya kintu cyo gusenga nkakubwira ngo ni runa kwa kugira gucya ntabwo ari byo ni ugusenya ariko umwuka w'Imana iwo icu ukora nta gusenya hari umwuka w'Imana haba hari amahoro haba hari umudendezo murakoze cyane yego tutarava kuri icyo ngico cyo gukwerekwa no gukura ibiheko ubu ngubu hari igihe umuntu dufite sosiyete yacu isa nk'imaze kumugara ikunda gusengesha cyane ariko mugashinjwa mwe mwerekwa yuko ubu mutakicereka ibiheko biri hafi ngo nuko kiranga ibugande akishura itike akagenda ugasiga wishuye ibyo hari kanki umaze kumva cyangwa niba abanyentege nke nanone bakomeje kwinjirira atimu muzukuri kuva kera hose hahozeho abahanuzi ibinyoma kandi cyo ni kibazo dufite kugeza uyu munsi kandi abo bantu biragoye yego kuko ntatorero ry'abahanuzi rihaba yego ngo tugire revera wacu ngo azoza dutenga yego ngo nkora amakosa reverantenge ntabihaba hazahaza ubundi habayeho aba infiltre benshi yego bakita abahanuzi ariko atari abahanuzi bishakira ubushobozi ari byo bya bindi mwarimo mubaza bene data batubanjirije zo kudakora abantu ntibakora ngo babone amafaranga yabo bakunde bakora umurimo w'Imana neza icyo kikaba ikibazo none kubera iyo mpamvu icyo kibazo twamenye ko tugikemura kuko n'uyu munsi ashobora kuza akinjira hangaha mu rusengero rufite pasiteri ati munamunsi akama yinjira hariya bakama bahubwi kudutebe hariya agatangira akavuga agahamira takababesha ikindi kandi abantu bagize irari yego irari abantu bagize bagira irari ry'amafaranga kandi bakarigira batabayashaka rero kubera iyo pamfu
abayumbe bagiye basebsa ikiyumbi bagenda bacangiriza hazamwe abandi bantu tutumenye bavuye bakagenda batukisha ikiyumbe ngo beretswe kandi bateretswe ngo bashamburiye batashamburiye kandi mu byukuri abenshi banabikora hariho n'abafite izo mpano ariko rero kubera cyakibazo twavuze cy'ubushobozi hara usanga umuntu wenda kagushamburiya ku rugero igiheko namara kugushamburiya ngahita ngituma ku bantu nk'icumi kwabwira ati dore igiheko nagushamburiye warufuye ikindi cyitwa kindi cyakaza kigutera bya bibazo warufite kagifata ngasoya kagihereza undi ati ko ujya waruhereye nyine nico cyari kikwishe kagifata kandi kagihereza undi ati nico cyari kikwishe gusa kimwe navugaho ngaho abadukurikirana nuko mu byukuri babihagarika nimba babikora kuko abo bantu barahari numvishije umukozi w'Imana Bishop Sunzu cyangwa se Revera Sunzu atanga ubuhamya ko hari umubwo yari mabwiriza hari umwe washe azagusaba imbabazi arafukama ngo namubabarire anamusengere aramwe ngo kuri pasteur kuva ijya minsi yose wumvaga ngo nari umushamburiza ati nubu kumpaye kwiregaho hari abantu nahaye gahunda zo kuja gukorera gahunda atari ko kuva nabaho ubwo buhamya butanze ku wa gatatu undi wajya tuza aravuga ngo aramwe ngo kuva nabaho singira impano yo gushamburiye tinza nterera gusa ico nababwira mu byukuri abadukurikirana nuko nabo mwuka w'Imana wabageraho nabo bagakizwa ikindi kandi Imana nuko ivuga ko biragatsindwa kuvuga Imana itavuze kuko umuntu wese uvuga Imana itavuze azabona ishano kandi Imana niyo mucamanza utabera ico navuga nuko abadukurikirana bose mu byukuri bazabareka bakorera Imana neza kuko gukorera Imana Imana ishobora kuceceka ariko yavuze kandi kavuga yanavuze ariko si ngombwa ngo nje nkagusengera simvuge nta rubanza dufitanye nawe ni ngombwa ngo ica umwuka yampaye aricyo kuhereza ishata yampaye ni ngiceceke ntacyo yampaye murakoze cyane wenda Pastor Cadaeu nzi niba hari icyo abivuga murakoze cyane kimwe byo mu byukuri abwo twabitindaho cyane ico ni ikintu dusanga muri Bibiliya abahanuzi b'ibinyoma ntabwo babayeho muri iki gihe cyacu babaye kuva mbere abahanuzi gecaba Yeremiya gecaba Yesaya uko buhanuzi bugenda bukurikirana hagiye haba abahanuzi b'ibinyoma rero uyu munsi twebwe batugeraho ariko tubasanga mu byanditswe usa ikintu nabwira uriye umuhanuzi w'ikinyoma iwe arabisi ko ari umunyakinyoma ariko abandi kubera ko nta uniforme gabagira ngo tuba tumenya ngo madore ngo baratambutse nibari bose twitwaza Bibiliya twese tuvuga Imana twese tugira gute gusa icyo nsaba ndaha igitekerezo cyangwa abakristo bagenda bumva ko kwiruka inyuma y'umuhanuzi guhora inyuma y'abahanuzi umusengere ubundi umuhanuzi ni igihe Imana iba yaguhaye ubutumwa ngo ngushire wowe wenda nshire muvandimwe Jonas muvandimwe twa Jonas nimba Jonas si ngombwa ngo anyirukeho ngo ubwo ndi umuhanuzi kuko umuhanuzi aba ategereje mesaje Imana imuha kugira ngo ashire runaka umuhanuzi niwe wiruka inyuma y'umuntu afitiye mesaje ntabwo wowe wiruka inyuma y'umuhanuzi kuko igihe adahawe mesaje nta mpamvu yo kubesha arumva nyine ari umunyantege nkeya cyangwa bishaka kubizazamo indamu inyungu yo kubwira ibintu Imana itavuze kubera iki ariko ni wowe bimuteye kubera ko wamwirutse inyuma ngo mbwire icyo Imana yayivuga ubundi tubikurahe tubikura muri Samweli Imana imutumye kwa Dawudi kumusuka amavuta Samweli niwe warufite message
niwe wagiye gushaka Dawudi. Ntabwo ari Dawudi waje gushaka Samweli. Ahubwo ni Samweli wagiye gushaka Dawudi kuko Imana ari yamuhaye message. Genushirire Dawudi message. Aje kumushaka. Ashika iwabo kwa papa we mu rugo. Asanga Dawudi sihari. Aravuga ati ntabwo turi burye nta kintu cyose dukora tutarabona Dawudi hano. Kugeza ubwo yavuze ati hari abana bawe Imana yantumyeho ati zana yazana uwa mbere ati suyu Imana ikamubwira ati suyu yazana uwa kabiri ati oya suyu zana uwa gatatu si suyu bose arabazana nawe umpemo nana noneho atangira ati nta bandi uko ijambo ry'Imana rivuga muzi ukuri asa nk'uko ntiyari ahari yari mu ntamiyo ariko aravuga ati ariko hari akandi kana kari tikari ko kanaga haraka ati nakugenda ukazana aturutse ku irembo hageze ati nguyu ni ukuvuga ngo dusanga umuhanuzi niwe waje ashaka nyiri message mbwira abakristo wenda bazadukurikirana muzi ukuri kwiruka inyuma y'umuhanuzi nabo ni abantu bashobora kumukoresha amakosa ariko iyo usenze Imana Imana ishobora kunyuza message mu nzozi kuko Imana irahavugira Imana ishobora kunyuza message ahantu hatandukanye igenezira igihumbi zo gushitsa message nimba ibinyuje mu muhanuzi wowe akira ibyo Imana iguhaye gusa icyo Imana ivuga ku bakristo ni ugushaka Imana hanyuma message y'Imana ishaka kukugezaho izabinyuza mu byo ishaka ariko kwiruka inyuma y'abahanuzi benshi ni twebwe tubatiza umurindi bigatuma bavuga n'ibintu batari bakwiye kuvuga kubera ko abantu babahora inyuma ariko iyo utegereje ugasenga ukizera message Imana iri buguhe irahanyuza ishaka kuvuga ngo nico dushaka kubwenda kubwira ariko abahanuzi haba babinyoma ibo nibaza nditukabatindeho ariko amakosa tudushaka no gukoresha abantu nukubiruka inyuma ngo tubwire icyo Imana yavuze kuko nyiri message ufite ubutumwa ni uzuja gushaka uwafite ubutumwa bigatuma ibintu bikorwa neza numva ari cyo no bivuga murakoze cyane hanyuma reka duhite tubabazana none ubu nyine ikiyumbe gifite amazina menshi bamwe bati ikiyumbe cacitsemo ikiyumbe gisigaye kigira amatiku ugasanga wenda kano muri Kenya hari abayumbe bayobowe n'abayumbe n'umuyumbe runaka akaba abandi bayobowe n'umuyumbe runaka wenda batemerana amazina menshi cyane atandukanye no mu Rwanda no wenda no mu bindi bihugu nuko bimeze ese mutekereza ko ari iki kitera uwo mwuka ikintu kimwe nabivugaho kiyumbe ndikiza gicikamo hazacikamo abanyandege nke babanebwe nta kiyumbe cyacitsemo nta ni kanisa wenda mizanamo ni ngo ryacitsemo hazacikamo abantu b'abanyandege nke bafite ibindi byabo mu mitima indamu ariko ikiyumbe message ubundi tugaruke ku ijambo message ndabaha urugero rwa sister Alice Alice yigeze guhabwa message yo kujinganje avuye Kigali uriya niwe muyumbe iyo message ndiyo cika ni ubundi ni ufite message atwaye ahubwo abaza bakikamo ni babandi batahawe na message batanayigira bafashe ni forme kiyumbe ni uniforme yacitsemo ariko na kiyumbe rwose umva ni ndamu ni abantu biyambitse ni forme kiyumbe basirimbano abantu ngo nabayumbe ariko ikiyumbe nico cikamo nguko message y'Imana yo yahaye umuntu ni donc naho tubirebera muri message naho gusirimbaho nazahe ziriya nizo zazicika mu z'abanyategenge urakoze cyane niye mico ubumva yacika mu kiyumbe cha none yacika muco wa mbere wacika umugezi wanje abivuzeho ni discipline kutagira discipline umuntu yabuze discipline akaza kare kokose kakuriya prophet kwa yavugaga buriya mu kazi ikintu cya mbere kiranga uburere ni discipline uburere bwiza ikintu kidikwiye gucika mu kiyumbe tutanga message n'uburyo ni discipline
kugira discipline kugira gahunda usanga abayumbe benshi atanga gahunda ngo turaje kugusengera naho aho ivuze ko baje akaje handi vuba nta discipline no kwakanaza ukamusanga tufashe bibi mikro ayatse pasteri bibiliya gose iriya discipline kutagira discipline abantu bose barakuganya kuko umuntu wese ugira discipline no buriya mu gisirikare ikintu cya mbere kiza cyigishwa ni discipline mwene data yivuze kintu dusaba umuyumbu wari we wese wahamagawe suko batogira makosa umuntu uri mu kazi ni uzukosa ariko amakosa muswa yaravuze ngo kosa ni kurudia kosa ikosa ni risanzwe ariko guhora uyu munsi watse muri ya microphone ubunyine ubwiye gutera haleluya ukamute ukamuhagarara ku ntebe ukamuyikundura nta abantu bose ukabona nukuvuga ngo bakora icyiza ariko bakagikora nabi ico rwose umuntu twosaba wese uzokurikirana iki kiganiro twosaba ko ikintu cya mbere abayumbe bakera bagiraga ni discipline nimba Imana ivuze ngo mugende hariya isaha mugomba kuzubagurwa iyo discipline irakenewe kandi itanga message neza cyane sinzi wenda mugenzi waje ko wenda tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu hari ikindi kintu twumva cyatunaniye kugira ngo tuve hano tutakibajije wenda hari ni ngombwa hari inyigisho zisigaye zarabaye nyinshi none hazamo izisa n'izivuguruzi zari zihasanzwe bamwe bita ngo ni z'ubuntu izo nyigisho reverend hari cyo wazivugaho arakoze cyane mbere yuko wenda yego nawe azivugeho ikintu novugaho ari umuvandimwe ngendo turi kumwe hano Christophe yigeze kuvuga ijambo riranezeza cyane numva avuze ikintu numva arico ikintu cy'ubuntu ubuntu nibwo ubuntu bwanditse muri bibiliya nibwo umuntu uzohakana ubuntu bw'Imana azoba atarasomye bibiliya ariko ubuntu ni urugingo rumwe umuntu yafashe afata ubuntu abukura ni ukuri kwinshi ni ibintu byinshi bagiye batoramwo kimwe bakigenderaho wenda no urugero kugira ngo byumvikane neza umuntu ni ingingo nyinshi uhuye n'ukuboko gusa ukamura na ko hariya ku muhanda wowe uvuga ati dore igiheko wowe byita igiheko uhuye n'ukuguru uriya si umuntu ariko ukuboko ukuguru ugutwi umutwe biriya byose biza biforuma umuntu ni wo muntu ariko urugingo si umuntu ufashe ubuntu akabugenderaho gusa agakuramo ibindi byinshi uwo mu Kristo yafashe ikintu kimwe kandi ikintu kimwe si cyo cyanditse gusa muri bibiliya ubwo ni ubuyobe ubuntu buremewe ni ukuri kuri mukundi kuri kwinshi uko kuri kwinshi ni kurebwe buri kuri gufite umurongo wako buri jambo muri bibiliya rifite umurongo inzira yako ariko gufata inzira imwe akaba ariyo bakoreramo izindi bakazita bakazipfobza izo ni inyigisho zitava ku mwuka w'Imana sinzi wera kamwe ne data nawe yunganire noneho murakoze cyane kubijanye n'imyifatire mwarimu ubanje kuvugaho mbere kutubazaho ikintu cya mbere wenda abadukurikirana ikintu cya mbere gifasha abakozi b'Imana cyangwa se abayumbe ni uko basubira ku rufatiro rwa mbere agasubira ku rufatiro rwa mbere kuko ibintu by'Imana bigira amahame bigira uko bigomba kubahirizwa ntabwo ari ukuvuga ngo
ndabizi byo kuri iyi umuntu agikizwa hari ico munisha aririmbye ngo moto ule wa kwanza haba hari umuriro umwe mwinshi mwinshi cyane kandi iyo wamanutse uwo muriro uzugira ngo none kera wagese yusha yego none wahumekerwa bukeya wavuga kandi tukabona karabaye ati kera jewe ga mbaye muhanuse birarangishye nuko nageseyo none ugasanga wishize mu rwego rutariko kandi uracyafite abarezi bakurera ugomba guca hasi bakakurera ugatuza z'ukuri cyo dusabwa cyambere no kubanza tugaca bugufi tugasubira ku rufatiro rwa mbere tugashaka imana tugasenga tugakura yego niko kwiza ikindi kandi nuko nje wenda nababwira kuko twabivuze mbere abahanuzi b'ibinyoma bahozeho yego rero ntidukwiriye kubisira yego n'uzukuri umuntu nazo akora amakosa wenyine ayasiriwe wenyine kandi kindi abantu basenge kwamweza nibaza ari arama degamwe aza kugwa ukibaza ati suyu nguyi we bazabimukorera afite ubwenge hari ikintu umuntu atokubwira ngo cumve yego kurugero tabwo umsumva gose imana ifite imbaraga zo kukumva ugasenga utanamukozeho cyane no kukurambika ikiganza ku mutwe imana ikagerara ku ibere ryawe ugakira yego ariko se kubera iki bababesha ngo gucyana cyangwa bafata abafata so bintu jewe ntabwo nemesanya nabyo ntabwo nemesanya nabyo niyo ndanimba nagusenge nkabona ufite ikibazo ahantu runaka je ntashobora gufata nuko kubwira ngo wewe nyiraho hafate yego hanyuma gusengire kandi nkabyizera kandi ugakira rero abo nshatse kubwira ko namwe musengerwa ntimukaza mushukwa ngo bigere ahantu mukoregwa amadega atari meza cyangwa se amakosa atari meza bene ayo ngayo ikindi kandi navuga kubijanye n'izi nyigisho z'ubuntu kuko revera yaravuze ubuntu mu by'ukuri wahakana ubuntu ntaba yarasomye bibiliya ubuntu bw'imana burahari ubuntu bwa kristo burahari ariko uburyo twabwaki abantu babuvugamo nubundi bigenda bigaruka muri zangaruka abantu bagenda bakizwa bakumva ibintu ariko bataragiraho bagera uburyo wabanye n'Imana umwuka wunyaza kwigisha akakubwiza ukuri akaza kuguza inkwari igihuza ugendana n'umwuka akakubuza ibintu umwe wumvaga nta kibazo wewe akaza agenda kwemeza ngo kurugera ibi ngibi ntukwire kubyitwararikamo ibi ngibi ntukwiye kwambara gutya kandi wakadumva ngo ntacu umutima ugucira urubanza biterwa n'ubwego ubugiye ugeraho ariko ico navugaho nuko mu buntu naho haba amategeka abugenga mu buntu naho haba amategeka abugenga kandi ubuntu nu mu yandi magambo nabwo nububata nukuvuga ngo twabatuwe itegeko rya kamere yego noneho Kristo adushira mu bata mu itegeko ry'ububata bw'umwuka nuvuga mu rya tegeko ry'ububata bw'umwuka n'ajyo rigira amategeko abugenga nuvuga ngo Kristo niwe cyitegererezo cyacu niyo shusho yacu none se Kristo niba kurugero atarasambanye cyangwa se ataratukanye cyangwa se atarakoze icaha runaka kubera iki twebwe dushaka kwitwikira shusho tuvuga ngo kubera ko hari ubuntu reka nkore iki ngiki kuko ndacemerewe n'ubuntu ariko ntabwo ubuntu butwemerera gukora amakosa yose nuko na Paulo yaharaho yabivuze aravuga ngo se dukora ibyaha kugira ngo ubuntu bw'ibyahankana kugira ngo ubuntu bw'Imana bugwire muri twe ntibiragasindwa ntibikabeho ntabwo bikwiriye rwose rero nkumva ko abantu bakwiye kumva ko hari ubuntu bukomeye ariko kandi ubwo buntu ntirukwiye ubwitwaso bwo gukora amakosa ngo nuko turi mu buntu bw'Imana murakoze cyane murakoze namwe turabashimiye ubutunzi ni ibintu byinshi ariko kandi n'ibitekerezo byo gukosorana muri twe cyangwa se mukosora bariya tubona binjiye mu bandi babiyemfiltre turabashimiye kuba dukurikirana nabo nibaze ko nyuma yo kureba ino video hari icyo uzemera guhindura kuko niwe wiyizi nk'uko pasteur yabivuze ko uri umuhanuzi w'ibinyoma turabashimiye
turabashimiye ibyo gukosora ni byinshi n'ibyo kwibazwaho ni byinshi ariko reka tube ducumbike hano no munsi nitwongera kandi kwifuza ko muduha ubu navuga umuco kuvyo twibazaho nanone tuzangera tubahamagaze kandi namwe turabasaba ngo muzatwitabe murakoze murakarama murakoze cyane kingdom namwe turabashimiye cyane yego mani baho mugisha murakoze